ejo bundi Tereza arakwishe. Tereza. Wabivuze neza sukavuga ko mwari munishi. Ah, ubu kubishaka rundi ribukura ko ari upfuye. Ah, nari upfuye. Ari bisha. Mwishimisha nyine mu gihe umudayimoni wanjye gisinziriye. Gabanya amagambo ndakuzi. Umunsi yakangutse. Munsi yakangutse bizaba ntaza. Ntago uzabikunda. Aha, gabanya amagambo ndakuzi n'uwo ntihaguruka utwara. Genda nyine. Amagambo ugira sinazi. Ariko umunsi umudayimoni wanjye yakangutse. Haguruka tugende, uwo mudayimoni uzaza akanguka ajyari. Ntabwo ibizaba babaho muzabikunda. Baho niba uri umugabo uzayisubiremo iriya myumbati noneho umuhereye. Aha. Tuzambarwa. Babarira wa. Fata ibido tugende. Turira duterera. Ukorere se. Ndikore. Ukorere se. Menshi. Cyane tugende. Ei, mheruka kera, ni mwana mheruka kera kabisa rwose. Ehe, ni wa kera byo. Ah. Ameze neza ari. Ameze neza. Shobra, hani maze kwamenyera mu cyaro cyacu. Eh, ndahamenyereye kabisa nta kibazo. Tereza akaba adafungura. Ese, Tereza akaba adafungura. Asuwe n'uwahise kandi. Singura muzi wa? Ura mutipe ndabona muzi da? Muzi wa? Suga mbele aja kudusura hani watu. Uwee. Nagu muzi sa uwe? Maafi. Ndabona taru uga mbele mbonyi na msefu. Se ya azi kure wa Tereza? Nuwezi. Sundi. Nagumna chuna chayo chayo chuchu meze gute. Chacharo. Yuko na hachiba suchu meze neze. Kamisa haratuze. Wahigu mesuni mburo uraja mburo para iti. Ndaba ngacyo atwaye. Oya Kigali ngomba gusubirayo. Yego. Eh, mu mujyi ni mu mujyi buryo. Eh. Shite bafite amatsiko pe. Ahubwo nangwe muzaze tugende. Eh. Ndumva ba Claudine baje. Yewe Claudine. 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 Eh Claudine. Wi. Bani aje kudusura ye. Gwindo. Yego. Ndaje kuvoma tuvoma hano kure cyane kure nuko tayi niba nayo nayo byo eh uko bano ndaba ageze hano kareza ndaba makwa nimeza buraho wageze no kareza eh umaza kare tere wowe bite nisa se ko umushitsi wa mugumushije hano nuko ariho wahoze ukubura aha ahubwo se wabuze no kumuhinebe bavuze ko nanjye ndanga amazi maze gukoroba Brian none sinahabitwa ahageze ryaje sawa maze nyose ndabona umeze neza eh yakwakiriye neza se Tereza neza tutatuma tuganira eh kuko se ibyo amazi agejeje mu nzu eh byo bite se murazira nyose byo sawa mwana
Ai, gisaza. Cara chave, cara. Já. Do teste de corpo. Já nem indera bem nem mais. É? Bigir, bigir mais. Bre, bre. Ei. Me zerita sina anga. Shaina yin. Ni kwa kundi nyinuz subize senaki avuga byinshi abarinto umwana ndabizi ari sereri kabisa cyane mu miserero wa musaza ngo ni papa utaza n'umugore cyane ngo umugore ugore sugo ni inzira ijya hera ari ubona ko imyaka makurusi ari meza haryo babaga kigali kumva nabashaje caje gute se mwana Nago namenyereye Kigali pe namenyereye hano iwacu mu cyaro narakuriye nahavukiye naho sinzi ko nabibasha n'ukuri muzi neza rwose ugomba kuzana kwijyanira Kigali Kigali ukava muri iki cyaro nzareba nyine nzabanza mbitekerezaho neza nzakubwira mbitekerezaho ndi hafi kugenda Sasa tukijani ndi Kigali, uwe muri iki cyaro. Ariko njye kureba wa muvandimwe wanjye Tereza, ari byo mvugana nawe. Nturambirwa nta kibazo nahita ngaruka. Nta kibazo. Reka nyine abandi bana biteretanire. So wagira ngo ni wawe n'umushiha. Reka mbwira wa mugabo. Uribuka ibintu wari unkoreye hariya ruguru. Claudine yari imanserereza. Ukuntu ngo wari unyishe hariya ruguru. Sasa gira amafuti. Amafuti se ya. Gira amafuti bifite byinshi. Ako mujye mwo. Ingofero bibi. Mujye mworoshye ibintu wa. Singofero akagufero si keza. Akakunda ni byo byiza muri Kigali. Kigali. Ganza wese kwa wese kwa yigende. Nza musanga Kigali. Samusanga. Ugira ubundi nta bwenge ugira. Niwe wamuse hano do. Nakudishye nyine nzanzonya nakudiye. Nanga shaka kuzaje Kigali. Kigali. Yo byanyuze mu zinzira. Ganza sinazaga gupana umwana. Yo. Kandi ubyo kambwira. Ye. Umbara no nde kambwira. Ubuye kujya mu majya kandi icumi ku munsi. Kujya nzira no zize zibona amazi zimwe. Ubyumva? Ndongera nkubwire ko ibyo navuye ku gihe. Umubwire iki simubwire. Ndayavoma nyine mu gihe umudayimoni wanjye agisinziriye. Yazakangukira. Kandi ubyo
ikakumbwire uzonje kujya kuri ra myumbati urabizi ko gitife yagusinyiye urabizi neza umva nyina ubwire iki se numva we we gihori byo niyo ya gitife urumwe wenda niriba nzaryemura hano nimbabona ico nico cyabaye iki kuguza umuntu abaye iki ico ariko kugira ico ariki se ico ariko se uwo myumbati uzanye n'uje dusangire etera mereza umva wa muhungu we muhungu se kandi ndagusize mwene rubanda gusize mu cyaro ndagira inzuzi ugiheze wa muhungu ari kumira ngo tujyane Kigali ubaye uke mereza uruhe ndagusize ndadi aya ari kukubeshya aya kubera akujyane Kigali n'undi ntaho zaje ntabwo zansiga ntabwo zansiga none urabona iyi nzu tuzayisiga hunde ntabwo zaje Kigali kunsize babizi navuye mutoni kamucacu ngira ngo nzi tuba ntabwo iyi nzu wayinsigamo oya niko mugomba kugenda none se urabona iyi nzu nayisigamo hunde nta muntu nizeye nkuko nkizeye ugomba kuyisigaramo da ugenda agiye ntabwo nshaka kubyumva ariko we kora hano asubi ndabanzuma wari uzi ko mvuze igitekerezo agata nijoro yabinganirijeho waretse uriya muhungu tukijyana agata kubizi ko agata twakoranye no kuva na kera akubanisha ko ashaka kukuganira iyo ashaka kutujyana i Kigali akaturangira akazi keza koko se reka na n'uriya muhungu uriya muhungu ashaka kubona no kugushuka no kukubeshya kandi koko yavuga ko ashaka kunjyana njyenyine wowe ugasigara ngaho mvuze ukumva ko ufite umutima mwiza babarije turijyana agata si byo niko bimeze bitaba ibyo ngibyo ntabwo uri buve hano kumuhakanira ndamuhakanira mubwira ko byahindutse tuzarindira gato tujyane nyine n'ubundi ubona nawe ukabonana na ganza si tusugara cyane ibuka ntabwo yakwiyoje ishanga mukumbuye kandi ndamukumbuye kagiye rero reba kuru sube Kigali